ibyo kuza bashotora ku mupaka nk'abajura akaza gakubita hakiruka ibyo nibyo kudutesha umwanya kuko nta na kimwe bakora ntabwo bahungabanya umutekano w'u Rwanda n'ibintu batashobora kuko ntabwo FDLR yakwinjira mu Rwanda ngo imaremo isaha ibyo ndabibasezeranyije rwose uko yazingana kose wenda kubera imipaka utarinda buri metero y'umupaka amanywa nijoro wenda harabashaka aho baca bakinjira baba 200 baba 300 baba 1000 ntabwo FDLR yamara isaha mu Rwanda n'ibintu bidashoboka ikiriho ibyo rero niyo mpamvu bitadutera impungenge icyo twanga gusa icyo twanga ni ukuduhoza ku nkeke ngaho babiri binjiye bateye grenade batatu binjiye bateye grenade aha binjiye barashe umuntu aha basubiyeyo barashe umugaride barirutse ntibazafata ahantu ngo bahamare umwanya ntibazagira iki icyo nicyo turimo kwigira twafata ingamba kugira ngo nibyo byo kwinjira by'ubutero shuma bakinjira nabyo bataba babishobora kandi ndizera ko no mu bufatanye dufitanye n'abaturage n'inzego zose z'umutekano nabyo biraza kubananira nk'uko byakomeje kubananira